chera ahaba nubifuza kakowa ali asenga ali njakara sete katonda mkama njakara sete uza fa ushashi kabiri imbana kato sisi za kuwa uiteka za zikuwa njiza katatu mani na mbune mbune kukufina sana ba nuhosi mbune kalimana ya kufina kujiri mana mashi
ufite amafaranga n'ufite umwuka wera itorere bajyose aho umwuka umuhanuzi arahano aha amafaranga uyafite agakora kandi ibyo bintu byo nibyo bintu mubwitatu iyo ufite umwuka ufite n'inoti nta mudayimoni cyo kwegera kubitara kubitara ariko noneho iyo uvuga uti usimbuka barabatera ntabwo tubikomeje nabyo birakora ariko biriyo bibaye byiza ukaba ubifite byombi mu mwuka urahonda mu mafaranga ugakubita mbese uwo wowe usigaye mbese n'izo mbaraga umuntu tuganaga umudayimoni uwo ari we wese umwe uzabigereranya musome na bibiliya umuhanuzi wese ugiye guhanura shobi yibonera za sikera akabona imirambo akabona ibiki urumva akabona ibintu by'ibibazo by'ibibazo ariko Yesaya arahanura yaravuze ngo nimuburire abantu banjye ndetse munabahumurize mubabwire ko n'intambara se Yeremiya yaje yavuze ngo iki nk'abana b'inshirahamwe ntibabwiye guhunga kandi bose ni abahanura Yesashije Samusoni amenima amenije amenye ibanga ikintu cyambabaje ntabwo Samusoni yogoshwe na Dere ahubwo Dere yahamagaye bene wabo baraza baramwogosha bamukuraho umusatsi baramujyana gushingano bibiliya ivuga ngo buri saha yasaga ibiro 500 ibitabo bivuga umuruza bya kumatere biblike ibiro 500 buri saha atanare bacanye umuriro bashyiramo icyuma amaso bayakuramo dufite abantu bareba ariko batareba muraho neza niba ari ikintu kiryoha ni ugusenga ureba ni ugusenga wumva ukuvuga uti umuntu ari iruhande bakaba ati imana ikabahitiye nguyu nubwo muri kumwe ariko n'uyu ukamenya uwanyu ukamwihorera ariko uzi uwanyu muraho neza nabonye haraje n'iby'abakomisiyoneri mu rusengero muri akagenda akabwira ubuje niyo tuzabwirire tuzisimbuka mu rusengero uhita uvuga yuko kiriya kitemewe n'imana ibyo bintu kandi imana izahe kandi reka mbabwire urakoze cyane iyi mana dusenga ntabwo ari umukirisitu cyangwa dusobanura icyawe ngo irera izahora ye nta cyaha yakoze irere izahora ye utagira ngo nyibuze nawe nawe mbabwire imana irere musenge ariko mufite n'ubwoba bwo gutinya iki icyaha n'igisa nacyo sivyo kwa mungu bajyana bibiliya ivuga ku murongo 23 ngo bategure iterane cyo kumwishima hejuru bategure igiterane cyo kumwishima hejuru bibiliya ivuga ku murongo 23 babo nimuze dushimire imana yacu dakora itubashishije umwanzi wacu nde Samusoni wishe benshi muri twe ngo ahita abagera bamukingira n'ahantu bategura igiterane itariki igeze biyemo ngo bohereza abarandasi babiri bajya kumuzana ngo bamushyira hafi hariya ngo harabanza haganira abatambyi bakuru ngo saa cyenda zigeze bahamagara Samusoni ngo aganirire imbere y'Imana ya niba ari ikintu nabonye Imana yanga yanga agasuzugo bivuge ngo yanga agasuzugo ariko mwanyikirije hamena Imana yanga iki ngo abarandasi baramufata dufite abarandasi batwishyurira amazu ariko batatwifuriza ibyiza barandasi babirwa hano n'undi hano baramufata dufite abarandasi akakugurira n'akaburushete ariko agira ngo azakubone neza akakugurira n'agafanta kanini ariko azakubone neza dufite abarandasi babi kwana babi baramuzana ngo bamugereje imbere ya dakora muri sitade bibiliya ivuga ngo bari umwe bari bari hejuru abandi bari hasi muracyari hano ngo yumva ibyo barimo bavuga bagiye kumukorera dore ikintu nashimiye imana bamukuyemo amaso baramwogosha ariko imana iragenda ihagarara ku matwi ye mbonera kukubwira ngo nubwo hari ibyo abantu bazi ariko hari inzira imana yashigaje yadusigarije izanyuramo mama wawe ntayazi nabo mu bana ntibayizi bene wanyu ntayo bazi iyo nzira imana yagushigarije imana niyi nyirami zacucikije ingabo zose zakurwanyaga dukomere imana amashyi ku izina rya yesu umurongo wa 28
Imana asenga isengesho yibutse Imana imirimo yakoze abwira Imana murabizi Samson yahamagaye ngunzu 300 zirita zose zagaragaye ashyira imiriro ku mirizo agoheza mu ngabo z'amungano z'abafilisitiya ibyo ngibyabyibutse Imana ati ndabiko namenye ba ariko wikoze isoni muri aba bafilisitiya wikoze isoni hatati Imani iramubwira ngo kukuciye bugufi najya mwereka ko nanjye ndi Imani ikorera hagati. Imani ikorera hagati y'abarozi, ikorera hagati y'amadeni, ikorera hagati y'abanzi. Imana dusenga ni Imani ikorera no hagati. Ni muyimera mashi. Ndashaka kureba wenda abantu nka batatu. Imana yaba yariyeretse bageze hagati bagiye kumwana. Bahaguruke batere haleluya. Abantu Imana Suzu buraya ikomumenye kwimaniza muhombe mucuruza ikomumenye kwimaniza